Twongeye gushimira abakunzi bacu badukurikiye uko bije ndetse n'uko bikeye. Twongeye kubaha ikaze muri iki kiganiro cyacu twateguye kuri uyu mugoroba. Twateguye ikiganiro cyangwa se insanganyamatsiko igira iti ibitangaza. Ni ijambo bitangaza, ibitangaza. Iyo bavuze ibitangaza wumva iki? Ese ibitangaza bikorwa na nde? Ni n'iryo jambo tugiye kuganiraho. Iyo bavuze ibitangaza wumva iki nkawe? Itangaza numvise icyo aricyo cyose gishobora gutungura cyo gitangaza yego cyaba cyiza cyangwa kibi kuko cyo kigutungura ugatangara n'ubundi ariko hari ibintu bibiri bibaho kandi byose tugaragaza ko wenda se ari bibiri cyangwa se kimwe ariko mbamara bite ubundi buryo haza ishyano tujyibukana ku ishyano tugane no ku gitangaza ishyano ndatekereza ari uko waba wabaye ikintu cyangwa se abantu tubwire uko byumva ishyano iyo bavuze ishyano bakava n'igitangaza ubundi igitangaza ni ikintu cyo gutungura n'ishyano naryo rishobora gutungura ariko bitandukanira ishyano inshuro nyinshi rikunda kuba ribi ashobora kuba ari nk'ikintu iyo tutategereza utari witeze ariko kikaza mu buryo bubi ariko abantu akenshi iba urebye akenshi ntabwo abantu bazi gutandukanya ishyano cyangwa se igitangaza tuvuge urugero turi kure umuntu ashobora kuza akakwambura imyenda mu maso agahita yambara ubusa agasara nkaho ati nakubira iki ni igitangaza ariko mu by'ukuri ibyo ntabwo ari igitangaza ahubwo ubogosheje ishyano ubogosheje ishyano hari ahantu iriya ntabwo ari igitangaza turashaka gusobanura ku ijambo ry'igitangaza tukavuga no ku ijambo ishyano ishyano rigwa mu gihe gitunguranye n'igitangaza kikaza mu gihe cyiza gute gitunguranye ndatekereza uyu munsi ufite nk'ikibazo birukanye umwana wawe ku ishuri burya ni ishyano riba riguye cyane kuko umwana ntagize gute nari kwiga baramwirukanye ishyano rari kugwereye ariko ishyano rishobora gusimburwa n'igitangaza ako kanya wa mwana bamaze kumwirukana ku ishuri ugahita wumva indi umwe ikubwira ngo oke umwana wawe abonye umuntu umufasha muteye inkunga icyo ni cyo gitangaza kuko kibaye cyaba ni ukuvuga ngo ubundi igitangaza kibanzirizwa n'ishyano cyane ntabwo igitangaza kibanziriza ishyano ahubwo ishyano niryo riza mbere y'igitangaza kimwe n'uko ibintu n'ishyano bishobora kuza nyuma y'igitangaza nabyo birashoboka ndetse ubu nta muntu ushobora gutangiza umushinga mwiza w'ubukwe ndetse byageze kure ku bajya mu gihe cyo gusezerana bwa bukwe bugapfa bugapfa akaba muha mu kababaro ibyo yiteze byose ukagenda byanga ariko muri cya gihe cyo kwiheba kwe akajya kubona yavuye muri cya gihe cy'akababaro yumva ngo byararangiye akajya kubona akabona agatungo imana ikaba yamuteye inkunga ageze ku rundi rwego atari yiteze kuko uzanayibona hari ibintu umuntu agira nk'ibibazo cyane cyane njya mbibona ku mbuga nkoranyambaga usanga nk'umuntu runaka yahuye n'ibizazane byinshi ukajya kubona ukabona umuntu aje muteye inkunga n'urugero akubakiye inzu kandi wiberaga nk'ahantu hadasobanutse unyuze mu bizazane byinshi by'igihe kirekire ariko cya gihe wumvaga nta kindi kintu gitekereza ujya kubona ukabona hari ibintu utari witeze wariya wumva umeze nk'uyahuye nk'uwihebye wumva nta ntego ufite y'ubuzima hari umuhanzi kazi w'umunyarwanda ariko bamwe bavuga ngo agiye hanze ko sinzi niba ari kujya aho atari byose ubu sinavuganye nawe yigeze yakuruhuka kuko amaze gukuruhuka umugabo agiye gute arapfa atungwa no kuvuga agize gute apfuye mu by'ukuri ishyano ryari ricitse ryari ribaye nyuma y'ishyano ry'igihe kinini arongera yumva inkuru imubwira ngo I love you urumva haje ikindi gitangaza rero igitangaza sune igitangaza ni iki ni ikintu kibayeho abantu bose bakajya gute bagatungurwa n'ibyo batari biteze ndetse biza nawe ubikorerwa biza bigutunguye ni mu kinyarwanda cyumvikana njye navuga ko igitangaza ari nka surupurize ari nka surupurize y'ibintu byiza yesi kuko ni ibintu bibi nabyo bishobora kuza kuko n'ibibi biraza ariko ibibi nyine ni ibibi biragatsindwa n'imana ntabwo twabyifuriza
ariko igitangaza ni surprise cyane ko urya akenshi ariko ubundi ka tuganire ibitangaza bikorwa na bande isa y'amashanyarazi na mwana se buriya ibintu byose biva kuri Satani cyangwa Satani ararenga kuki mwiza buriya Satani sinya mutindaho cyane kuko ibintu byose bibera kuri iyi si kandi burya abantu niba dushobora gufata igikorwa runaka avuga ati ngiye mu cyaro runaka yego byitirirwa Satani kwari wabigizemo uruhare kuko niba wazanye uwo mugambi niba wazanye uwo mushinga wo kubikora ariko nawe iyo bikubwira ukanga kubikora ntacyo bibaye gutwara bivuze ngo aramutse yanze kubikora mu Satani yagutumye umwanya ukamwangira ntabwo uko bibayeho byahinduka ntacyo biguhindura Wale ni ndio yote mane bali fan. Baya wana kidumi we. Na yendumi. Satani akutumye kumugani. Uje kurusha masote rubanze. Ugatuza ntubikore. Byagutwaye iki? Acho byagutwaye rwose. Nacho Satani yagutwaye. Erega, wewe no kuwo ni cyane. Ni cyane. Dawidi yavuze amagambo ko avuga ndi cyane ritangaza benshi. Nuba ngo uburyo turiho mu buryo bw'ibitangaza. Kuburamuka ni igitangaza kuko ibyaka kuhitanye mu ijoro ni byinshi n'ibyaka kugiye nabi ni byinshi haleluya amen turiho n'urwango uburyo turiho hari aho bibereye ishyano hakaba naho bibereye ibitangaza tuvuge impamvu nk'umuryango wacu kuba turiho ni inyungu z'umuryango ariko ku ruhande rw'ibiturwanyu turi abanzi babyo ubwo turi ishyano ushobora kubishya n'icyangwa ukabigitangaza byaterwa na generation imwe reka byose biragendana reka nkubwire byose biragendana ntabwo nta Yohana byose n'ivangiro byose n'ivangiro byose biragendana kuko ushobora kuba uri ishano uruhande rumwe uri ishano ariko wagize abantu neza ariko ubona ishano ukaba igice gitangaza none yes wagira abantu wa muntu mwiza nawe yagira umuntu nawe kuko kujwa na tumuzi tugatungura ari tugatumwigisha ariko unika naka kweli ni ukoze ibi bintu koko mu byukuri bivuga ngo umuntu agaragara ati niko ati niko buri muntu nani nako nabyiyumvisha gako uko na gufataga uko na kubonaga yara kuri nyanga mboga naga no bimwe yara kabuka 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 yo ni ishano kweli cyane rwose ishe ni kweli yaguye ukumva uko ugatungura uko kabura hatse cyakaye uratwitse byinshi byinshi bivuga ngo rero ikintu gishoboka ubundi ishyano ni ikintu gishobora gukorerwa n'umuntu akaba yagukorera ikintu kibi hari umubyeyi umwe wo muri Calcutta witwa Mama Teresa iyo Mama Teresa ari mu gihe kimwe batangaga ibihembo bya Prix Nobel ndizera sinzi niba ibyo bintu waba ubizi neza hanyuma yavuze amagambo akomeye nibuka arimo ijambo yavuze nakunda irito n'andi magambo yose yavuze yavuze ngo kuba umuntu udasanzwe ni iki ni ugukora ibidasanzwe ukabikorera umuntu usanzwe bizabindi ukoze ukabikora mu gihe kidasanzwe tubwe urugero ukijije umuntu w'umwofisiye runaka cyangwa se w'umuperezida runaka umurengera umusevili urasanzwe urengera umuntu udasanzwe mu gihe kigeze gute kidasanzwe imana kugira udasanzwe nawe Nabwo rero ishyano rishobora kubaho uvuze ati ati mbega ishyano we aturi hano ntabwo nari nzi ko yankora ubugome nka buriya birashoboka nibyo byitwa ishyano ushobora kubyita ishyano cyangwa se ukora umuntu nkanjye uciriritse bivuga ati ati mpamvu yesu ibi yabimorera atumva ibintu ntibibaho ni gute byashoboka ko wa mukiri igitangaza ngiye igishyano ngiye igitangaza nuba ngo ni ibintu bibiri bigendana bituranye bidasigaye ishyano igitangaza ni amagambo abiri agendana ikintu kandi burya umuntu ashobora kuba bibiri byombi nk'uko umuntu aba mu buzima bwiza umuntu aba mu buzima bwiza ejo akaba mu bubi ishyano ntibyaforomere ntibyaforomere ni igitangaza ntikijya foromere
kuko ariko unarebye umuntu abamo nta formule uko ejo burahinduka ejo bundi neza ejo nazire kwabuze ngo bintu byose bitangaza kuba waramutse n'ijana ngaho ga rero kuba uriho n'ijana kandi ni n'igitangaza kubera ko none se urebye n'igisi ubwayo yubatse iri mu bitangaza cyane nk'ikiwe dusipoze nko kugera urebye nk'inyubako y'igihe ubona atari igitangaza cyane rwose ibitangaza njye numva mu ikinamico bati ati n'ijana bagiye kiri gitangaza bagiye bahuka urumva byose bivugiye rimwe byose ni ibitangaza ariko abantu ntibabanza batandukanye ishyano ni iki igitangaza ni iki ishyano ubundi ni ubugome ukorewe n'umuntu utatekereza ko yagukorera igitangaza nabwo ni ikintu ukorewe n'umuntu utari witeze ko yakigukorera kandi akagikorera neza ibyo ni cyo bita ishyano cyangwa se igitangaza hanyuma rero hari ukuntu umuntu uza gucuranya gusa hari ukuntu umuntu hari ukuntu umuturanyi ashobora gukorera nk'amategeko abana bose ni ibinani barananiranye nta wagira indi nama uriya muryango rwose bamusabiye ibicucu mu kuvuga gutyo tuzasanga ku nzira wenda urwaye ugasanga nubwo ugutegeye igare cyangwa se nubwo ugushyira ku igare rye aragucyomuganga kandi wa wundi w'umuturanyi witaka ari mwiza ugasanga niwe agucira arakwirengagije wa wundi akugira impuhwe aragutwaye nk'ubu buriya niyo mpamvu ntajya mvuga ko abantu ari babi cyangwa ari beza isaha n'isaha bahinduka umuntu wese yaba mubi bitewe na tayimu arimo cyangwa se akaba mwiza bitewe na ini tayimu icyo kintu rwose ni niyo mpamvu umuntu ashobora kugukorera ishyano ese ujya muri muntu wahangaye agatuku undi ku manywa yangwa usa ishyano wenda mu mahanga wenda ni nk'ubu bavuga ari ibintu bisanzwe akakwandagaza ariko umuco nyarwanda aba ari icyaha gikomeye umuntu akitora akajya ku kabanda akagutuka ibitutsi nka 80 burya ni ishyano rikomeye gukoresha ishyano rikomeye burya kandi ishyano ni cyo kimwaro gikomeye uretse ko wenda ari nabo ntacyo ribatwara ariko mu buryo bw'umutima ntabwo abura ikintu kimucira urubanza iyo ashubije ubwenge muri iyo sosiyete ko ikintu gishobora gutuma umuntu asubiza uzi ko buriya mbaye nk'aho nari indundu uzi ko buriya umuntu ashobora kubona ikintu gishobora gutuma umuntu agira impinduka ku mutima ari ukwicuza buri kintu iyo umuntu atafite umutimanama ibintu byose aba yumva byose ari kimwe nta muntu ukunda ishyano kuko ubundi ishyano rizamo gukorwa n'isoni niba bavuga ati mwamenya ibyabaye runaka no kwa kanaka ati byacitse byakomeye kuko ni iki ni ishyano ryaguye ariko rero ku bintu bijyanye n'isoni sinjya byemera kuko buri buzima umuntu ugira isoni ariko wowe wakorwa n'isoni bijya bimbaho cyane ndetse wakozwe n'isoni ku gitondo ndetse wakozeho uzi ko impamvu wakoze abantu benshi batajya batemera ibintu byo gukorwa n'isoni hari abantu benshi batajya babiha agaciro akuma gusiba cyangwa umwana ntakintu mubwiye buri kintu cyose giterwa n'umutimanama buriya iyo ufite umutimanama ugatekereza akavuga ati se umuntu kishyura nakoze ashobora kuba yababaye cyangwa se ashobora kuba atakishimiye cyangwa ashobora kuba yakishimiye muri ubu buryo icyo bita amarangamutima amarangamutima ajyana na emosiyo bivuze ngo ari amarangamutima ubwayo niyo ashobora gutuma wumva ko icyo wakoze atari cyo cyangwa icyo wakoze ari cyo ndetse umutimanama n'amarangamutima ubundi buryo birajya n'ibintu bibiri bikabanze mu bazi ikirango hari igihe niba uyu ugeze uba mu buzima abantu bakakuvuga utaravugwa n'utaravuka buri wese bakumva bakumva bumeze ati rero mu minsi ya mbere ntibitangira numvaga ari ibintu bihumetse ku mutima ariko rero nari gusanga ari ibintu bibaho bya buri munsi bihoraho nari gusanga ari ibintu ntakomeza cyane ngo mbitindeho ahubwo ngewe umwanzuro wifatiye nta wundi ariko imana turinde ishyano turinde ishyano ishyano ni ribi bajya baba bivuga ngo ishyano ry'abandi ngo bakakwishyura ariko ishyu wa uwo makumyabiri ariko ubundi bajya bavuga ngo agahomamunwa ni agake ni kane twambara aya buriya agahomamunwa ukuntu bimeze buriya hari ukuntu umuntu yumirwa
Ndiyo ni chino Ahwe nacho Jika sana hawa chimuchanga Chimurenga Kamutena kuchecheka Kana aga kwa mwende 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 Ene Ndiyo tukwa aga Aga poka mwende Oya na aga homo mwende Aga poka mwende na apichi jie kumuriko vili Nani yo vaza kumiro mbichi Wa Kabiyo sivira jenda na Aba Aliko Kuriyo uvumiwe Vyazia kurenzi Halibu leo kakawana bila kurenzi Aku meika kapani nga gomu munu Nga gomu munu Haliko aga gomu munu Aga gomu munu mwuri sanso ishi jihe Nika kani dukifashi isha mwuri kwa vidu Oi Kana aga gomu munu mwa Ako kana aga fuka munu kuko Jami yase ya liko Oji hapunye nijiputo yu mani Ndome Ndome wango Aga wama munuwa Ni nishano Nishano uwe nato Alikutungwe Ni nishano uwe kukabati mbeka kumi roho Tindundu Alikuwa mungetu kia duka nila Alangi yangu akumi rono musuzi wa nyiru uko Uko nyiru uka suze Kwa wabangu nindu suze Nyine uwe miruwa Kati uko Ora byaki ugira nta utamenye bya urishijije uzale n'umuntu ukurusha icyubahiro ukandagiye ndumva ngo mumbabare ko munkandagiye mutabishakaga ugahita umusore mbabazi kandi ari ugukandagiye kandi aguhonyoye uwe ntavuge kwa muganga ariko kubera ko nyine nakumira rero nagukarara agahuma munwa ni nk'inkumi n'ibyo ko batumeka batugire batindumi atuzintu nakavuze Atakinyuka Tukosa, atimbuzombi he Ya uwe muna uza wahera Niyo ni takumeo, chango se Aga homa munu Chango se kwe mchito no munu njine Ubaya na nako ndiwi kakubelisha Nende tine gitanga aza Urumba ishele shwa kuza wahera Ni gitanga aza, chango se kaza Hali nisho nulibayo Wala aga homa munu wa Nisha anobyo sa nichimcha Na uka nukapuka munu wako kwa mbala Iji maski sa nge Uji wafuka Kana uraga kuraho, kake kuraho, kwenye uraga kuraho Na huma kuna kaba kawomi Hali kwa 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 chino Kwa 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 Umuna kakumu kwa wanijia mwini baba anu kwa tuli kubumbu mwini Apwe kubita kwa mwini Kuko ni mwuru ya aje, ida sanwe Irakule nga uroho heru huu Kwa watu Ati virancha andi zanya vi Chichino, ewa Akwarele ni kubita Aga homa munuwa Ngirijole nisha na jiri ya higu ya chama se Nibitanga za nimi ndi joros Ayiko Zutanduka nyiburija ibitanga za nimi nubjeza Na wivi nubivi nangu ibitanga za Kuhi nubivi nangu ibivi Ibivi nibivi Uwija ibi nubitanga yinini Nibi nubitanga Biwa nubita sanze Hawawa yuichu yuko watu Nibitanga za imani la nungu ye Imani mwesipurize Mbese ni mungu Ni mungu mzuka Mwaka sanga Influo ya vuta yuko Kujia ni gitanga Ega mwini ya, ni gitanga za Bija wa bijinshi Bija wa bijinza, niwa ya bijinshi Mbisi bija adufashu Nekiza ko Ama shena kagawano Ea, ama shena kagawano Aliku uza imambu Ima na yudhaya mumu jishu Uza imambu shena nili Uza imungana umu kwa umu kati Ya baishi nzi, kukuna wafangu ni nzi Peta watu ete muzisha nili kwa kanaka Atula mungana wati nisha nili nzi Aliku ya hindi mungana wako wati Yara hindi, tumuzi wati Tuzwa mkukwa kwa kanaka, ati negitanga asa Kukwa, umwe mjanze mwa negitanga asa kukuna hawa kachisa kuhuwa Umba yu ya shimi, umwe negitanga asa chisa munganya kushimira Chango Kushimira, ibijizu boni chango se, ibijiza ugezewa Ali kwa uchila, kukuna urawe negitanga asa chango mwere chango Uwe Wenda Jombi Simbi ziko bijize kuwa ho Kwa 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 jeme ichiru kumu na chimbi Haruka alibyo ni hamashira kubwa na shama asongo Bwashi kubiso wa nichiruwa Haruka njewe kwa Shenji njewe kumashuri weze Norge guli wanaka chilo uri ui muso no ni Kwa njewe ni jitanga za kwa triku Nibyo na kugati Haruka vila shoka kwa wando wala wele isha Nibyo na kugati jewe Jewe alibyo nubjinshi Kwa kukunyula mwonga kora Ayo kusimbe nyako na kuzibi nubjinsa chango simbe nubivu Ako jeyo mbibigwa nuko harubi mkiji Harubi mkiji Uko jeyo sindu umurija wa nubose wa chidi mbibu Ujo
bwabo kwa cyo cyo gukora umuntu ntakishimire ariko wowe ngikora wakakishimira ko wenda harangusize kujya gutya kujya gukora muje gutanga umuganda rwo ha abantu batanze umuganda dukorera umuntu yari nyama mwesitari ahandi barubaka urubaka n'ibigenzi byo kwesa ndabesitari ariko uburyo ki nyiri ibikorwa twakoreye yabyakiriye nubwo bushobora kunyereka ko ari ibitangaza ki cyangwa ari ibyago wenda yagize ariko icyo ntekereza cyo uburyo muri normal n'icyo gihe yabyakiriye ate pe yaradushimiye kugumana igitangaza ariko kuba yadushimiye buriya umuntu niwo ufite ukuri ko ku mutima ariko ntabwo wamenya ngo ibintu abyishimiye ku kigero kingana ute ese byanenze ni ibihe buriya mu kinyarwanda dufite ukuntu tutagaragaza amarangamutima yacu yose buriya abazungu cyangwa abakongomani buriya abakongomani ndabakunda cyane buriya umukongomani imibereho ye uko ari ni ko umubona niko agaragara niba akena ubwo nyine ndabibona ko akena niba akize urabibona ko akize urabibona no mu muco nyarwanda ari ukuntu umuntu ushobora kumukorera ikintu icyo kintu umukoreye ntubashe kubona emosiyo ze cyangwa se niba yenda emosiyo akazikora emosiyo zo kubeshya ko abanyarwanda buriya sinzi mbere abanyarwanda bihariye kuri isi barihariye cyane niyo mpamvu rero kugira ngo nzamenye umuntu ngo namukoreye igitangaza cyangwa kimukoreye simbimenye amarangamutima y'umuntu wenda mbasha kubonera inyuma niyo nyereka ko icyo kintu ari cyo cyo nsatari cyo igihe se mbasha kugeneraliza neza ngo mbibone neza nk'uko byakabaye bikwiye iyi ni omega tv mukomeje gukurikira cyangwa se afurizone turabashishikariza gukora subscribe ndetse inama zanyu n'ibitekerezo ndetse n'inkunga birakeneye kandi ni ngombwa hanyuma twe ku ijambo rivuga ishyano cyangwa se igitangaza ni ukuvuga ngo rero tujye no muri bibiliya dusanga akenshi ku bitangaza Yesu agiye agenda akora ubundi bibiliya nitanga umwitangirizwa isobanura ishyano igasobanura n'ibitangaza Mose yabonye mu gihugu cya kane ko ntigikongoke gukongoka niko akunda umuriro ugenda ukajya ahantu hose hagashya uko yaje mu buryo bushya siyo barizanye byazanye na bibiliya nubwo yayizanye muri filime ariko wasanga turaza impamvu hari gushya ni by'iki gihe biterime kuko bikwerekana ko ibintu byafashije intera yego hari indi ntera byagezeho ikomeye ariko gushya bavuga hanyuma cyangwa ko ari umuriro bavuga uburyo bwuzuye bwumvikana ni umuriro watwikaga Mose aravuga ngo iri shyano njye kureba ishyano rigeze gute rigoye atambikijwe ngo mujye no kujya kureba ishyano rigize gute riguye cyangwa se ribaye nibwo agezeyo ibyishyano bimubura gitangaza mu ijwi rimubwira muri wa murongo kwe turi inkweto zawe ugeze gukora iki nahehe iyo tugiye muri bibiliya mu mateka ya bibiliya dusanga abandi bantu imana igenda ikoresha ibitangaza cyangwa se ikoresha iby'ubutwari dusomye amateka atubwira ko Eliya nawe yagize ibitangaza akora ariko ahanini Elisa akora yagize gute amushije urumva rero bibiliya igenda ivuga ku byiza ntabwo ivuga ku bibi ahubwo ibibi cyangwa se ishyano ni uko ushobora kwizera umuntu akagukorera ikintu gihabanye n'icyo ugeze utekereza ukaba uvuze ko umaze kugira neza ariko ejo ugashaka abise inkuru aragushenye agukubise ishyano rishyushye abandi bagiye bishyura bavuga ubundi ishyano rijyanye no kwikorera inkuru ishyushye ku mutwe cyane icyo ntigenewe no kwikorera inkuru ngize gute ishyushye ngo ayo bazira duhere kwikorera inkuru ishyushye yaba ari ishyano ni umusaraba ukomeye cyane rero ni ishyano ryaba riguye cyangwa se kubona ibintu utatekerezaga nyine bibaye kuri mugenzi wawe wakundaga nk'ubu turi inshuti cyane rwose ejo ukajya kumukumbura ko bwati atari kuzi ko atazi ko buriya burino atari umurozi kumbi wumva ni ikindi kintu ubu utegitseho ujya kujya kumva kubi ngo uzi ko mpamvu rero ufite icyo kugamba ntazakwica bya bintu bine ukabigenzura ugasanga ni ukuri ndatekereza ko twita duca umubano cyane rwose ari ishoka wanyimuka cyangwa nyine nkakwimuka
kuko ni ikintu kibayeho kidasanzwe kiragutunguye uko wari umwiteze uko mwari mubanye ko mbese imibereho mwabagamo bisa nk'ibitunguranye mu bundi buryo ya n'abantu batungurwa kuvuga ngo ni ishyano ribayeho ishyano ni ikintu kibi giteye ubwo bibiliya igenda isobanura neza uko ibintu bigenda bikurikirana hari aho Elisa batubwira ko yageze ngo asanga amazi yaho ararura ngo yamaze arayahumanura hari aho yageze asanga ishoka ngo umwana yaguye mu mazi yayikuramo hari aho yageze asanga ibyo kurya batetse ngo abandi bana bashyizemo umutanga ni ishyano ku mugani ngo arabagira gute arabihumanura ibyo ni ibitangaza bagiye bagenda bavuga ubundi ibitangaza biri twereka ko hari ibintu byiza Yesu yakoze cyangwa se n'abandi bagiye batubanziza bagiye bajya gute bagiye bakora ariko ishyano na ryo biriya bisobanura bisobanura ko ari ibintu by'ibyago byagiye bigenda bibaho kandi bikaza mu gihe gize gute gitunguye abantu kandi mu by'ukuri dufite ibitangaza byinshi Yesu ni muntu wa mbere wakoze ibitangaza byinshi muri Yesu yakoze ibitangaza byinshi nta kintu yigeze akora aho cyari kubishyano iyi yari kumusaraba avuga ati ndisubiye indishe si nkoko agasana ku murongo imana iri mu murongo yari yamuhaye yo kugenderamo ryari kuba ari ishyano rishyize mu isi ahubwo ko yamujya kubambwa nemeye guca mu nzira mwe bayahudi munyinjijemo yesu ryari kuba ari ikintu rishyize iyo yesu yenda agava mu murongo cyangwa akabona cya gihe ari gitsemane ari gusenga cya gihe mu rusengero barimo bacururizamo bari bari bahindiye isoko akabiri bakabirebera akabyihora yari kubona bwa ari ishyano yari kuba akoze afite igihe yaraje arabafata yitwa ko yamenye ibintu yasanze muri urwo rusengero ariko yararakariye abantu ko bangije ingoro y'imana yagenewe mu rwo rusengero rusengerwamo bayihindura isoko bivuze ngo bari bamaze guta umurongo urumva ko yari abakemuye bari baje bamaze guta umurongo hari ingoro y'uwiteka bahahindura isoko urumva rero iki kintu cyari kuba ari ishyano urumva iyo Yesu aza akabirebera bikorerwa aho ngaho mu rusengero akagenda nta kintu bikemuyeho byari kuba ari ishyano bikomeye cyane iyo Yesu avuga ati ndisubiye sinkibacunguye cyangwa ikibuye cyagiye cy'impumyi Yesu akareba impumyi ukuntu imusaba ko yayifasha akayihorera yari kuba akoze ikosa kandi ni umwana w'imana yaje gucungura abatuye isi urumva rero ibintu byose tujye twigira kuri uriya mwami Yesu hari ikintu gikomeye cyane yadusigiye nuko tutajya dufata umwanya ni ukuvuga ngo ubundi yesi hari ibintu ushobora gukora ukabona ko biragucisha n'umutwe ariko kuko ugomba kubikora bitewe n'uwuriwe n'uwo ugiye kubikorera uganira kubikora cyane rwose Yesu kujya mu cyumba bugingo natekereza satani yatangaje atangaje kuko ibyo bigaragara byose yamutegaga bya bigusha byose yamushyiragamo yabisimbukaga kandi impamvu bamubona igitangaza ngira ngo n'abantu bamugamba bamaze kubona ibyo yababwiye byose bisohoye nibo batumwe no kubona umuntu wari muri bo ubundi ujye no kubona n'umuntu utamuzi n'ibitangaza cyane rwose kuba umuntu ugendana nawe mutaziranye ni igitangaza gikomeye imana nitugirire neza iyo rero turebye ku bitangaza ubundi Yesu arihariye nta wamugereranya Yesu we arihariye arihejeho ibitangaza byose byabaye kuri iyi si kuko we niyo akoze ibitangaza ntabwo atangara kuko yitwa igitangaza kuko ni intumwa yatumwe kandi igomba gusohoza ubutumwa ni ukuvuga ngo ubundi kirisito we ubwe niyo mpamvu nimizera ko ni ubugingo ntabwo ujya kuba adafite imyizerere gute bujyana yego turi kwenda gusatira ku kiganiro cyacu cyangwa se ku musozi w'ikiganiro ariko mbere yuko twinjira ku musozi w'ikiganiro ndumva natanga nka question yego ndumva natanga nka question cyangwa se nka homework noneho abantu bakazatubwira hari ikintu nshaka ko hari ikibazo ngiye guha abakunzi bacu mu gisheringi hirya no hino ubona yose ufite igisubizo azadusubiza
yaba abapastoro abantu bize bibiliya cyane kushobandi ndetse n'abatorojia bazadusubiza ku kibazo ngiye kubaha umukoro. Reka dusome turagisanga mu ivanjili. Mpamvu mvuze ivanjili ni uko tugiye gukoresha Bibiliya Ntagatifu, kandi Bibiliya Ntagatifu n'ubundi imyanka Bibiliya Yera, kuko mu Kinyarwanda kiziguye bavuga Bibiliya Ntagatifu ariko abandi bakavuga Bibiliya Yera, ariko byose urebye gitagatifu kwera no komenti. Turayisanga iyi question cyangwa se iyi homework ngiye kubaha, turayisanga muri mu ivanjili ya Yohana umutwe wa kabiri, turasoma ku murongo wawo wa mbere tugere no murongo wawo wa cumi. Umutwe wawo wavuga ngo ubukwe bw'i Kana mu Galileya. Ku munsi wa gatatu i Kana muri Galileya bacyuza ubukwe, nyina wa Yezu yari yabutashye kandi Yezu n'abigishwa be babiri bari babutumiwemo. Divayi imaze gushira, nyina wa Yezu aramubwira ati nta divayi bagifite. Yezu aramusubiza ati mubyeyi ari jye, ari nawe, ibyo tubigenzemo dute? Byongeye igihe cyanjye ntikiragera. Nyina abwira abaherezaga ati icyo ababwiye cyose mugikore. Hari hateretse intango esheshatu zibaje mu mabuye zagenewe imihango y'Abayahudi yo kwiyuhagira. Intango yose yajyagamo inshuro ebyiri cyangwa eshatu z'ikibindi. Yezu aravuga ati nimwuzuze amazi izo ntango. Barazitendereza kugeza ku rugara. Yezu arongera arababwira ati ngaho noneho nimudare mushyire umutegeka w'ubukwe. Baramushyira umutegeka w'ubukwe, amaze gusongongera ku mazi yahindutse divayi atazi aho iyo divayi iturutse. Abahereza abari bavomye bo bari bahazi, nuko ahamagara umukwe aramubwira ati ubusanzwe umuntu arabanza agatereka inzoga nziza, bamara guhaga agayoboka itari nziza, wowe ariko wakomeje gutereka inziza kugeza ubu. Aho i Kana mu Galileya niho Yezu atangiye ikimenyetso cye cya mbere maze agaragaza ikuzo rye, nuko abigishwa be baramwemera. Ibyo birangiye Yezu amanuka ajya i Kafarinawumu. Ari kumwe na nyina n'abavandimwe be n'abigishwa be, nuko bahamara iminsi mikeya mwakeneza ijambo ry'Imana. Iri ni ijambo ry'Imana. Abandi baradusubiza bashimira Imana, hanyuma akabazo k'amatsiko karimo hano ntabwo batubwiye. Iyo mwe wapituwayi twumvishemo amateka y'uko Yesu yakoze ikimenyetso muri buno bukwe bw'i Kana i Galilaya. Turahasobanura ko i Kana i Galilaya cyangwa se muri Galilaya nk'uko Bibiliya Ntagatifu yavuga mu byanjye Yesu amanuka i Kaperinawumu, ariko hano siko bavuga, abo bavuga mu kindi Kinyarwanda kiziguye cyangwa se bitewe n'uko byanditse. Hanyuma homework ishaka kubaha ndagira ngo mudusobanure, ese ni bande bari bakoze ubukwe? Amazina y'abantu bari bakoze buno bukwe ni bande? Muri ubwo bukwe bw'i Kana Yesu Kristo yatashye, ubukwe bw'i Kana Kristo yagiyemo n'abigishwa be na nyina na Mariya wundi, nimutubwire abantu Yesu yagiye gukorera abo yakoreye igitangaza ni hano, ariko se abo bageni ni bande? Amazina yabo arahari. Umukwe umugeni mutubwire bari ubukwe yakoze ibitangaza mu bukwe
bikanda muri galere byageze mu dufashe ku bantu baba babisobanukiye neza badusobanure umukwe izina rye ni irihe umugeni izina rye ni irihe muri ubwo bukwe Yesu Kristo yatashye kandi abantu benshi babisoma gutya ariko ntabwo babasha kumenya amakuru arambuye turashaka rero baduha amakuru arambuye abantu bagiye basoma ibintu nk'ikinyamakuru n'akandi kantu kandi kadufasha ka bonus n'uwo ushoboye kuba yamenya umwana wakomotse kuri abo bageni nawe yamutubwira nawe byadufasha yego ese aba bageni baba kuki byashize amateka y'abo bageni bari babayeho bate bibitsweka ko ari kane Galilaya ariko muri Galilaya ni hanini muri Kana harabagamo abantu benshi ni nk'uko wafata umujyi wa Nyarugenge ukuva ko Nyarugenge mu ntara y'umujyi wa Kigali Nyarugenge habera ibintu bidasanzwe Kana i Galilaya ubundi Galilaya ntekereza ko ari umujyi mukuru w'Abayahudi yego kuko baravuze ngo yahereye ngo yigiriya ngo none ngo ageze intanga igipata abantu ngo i Galilaya ubwo rero Galilaya yari nk'umurwa mukuru cyangwa se mufite uko mubizi namwe w'abayahudi cyangwa se w'abayisirayeli ariko mushyire bacyumvikana na bayahudi hanyuma rero mujya tuhaye uwo mukoro kugira ngo mugende mukore nusanga utanabizi nawe utere komenti ubaze n'abandi muhererekanye ushobora no gutera komenti ukavuga ati ngiye kubabariza ugasigamo agakomenti aho wamara kuzatubonera igisubizo ukadushyiramo ko ufata umwanya tugasomeza komenti kugira ngo tubone tuzabashe no kubasha kubagezaho izindi ngingo byose biterwa na komenti mwagiye mushyiraho mukanatubwira ati komenti muduhaye muzatuganire kuri iyi ngingo iyi n'iyi n'iyi ushobora kuduha icyifuzo muri komenti ukatubwira ngo dutere icyifuzo ubutaha ikindi kiganiro twabaha cyabafasha kurushaho yego hanyuma iyo ni questioning mark tubahaye icyo kibazo mugende mukizane mudusubizo byabyo iyo urimo ureba ikiganiro cyangwa se n'ibindi bitambuka kuri aya macano ukanda hasi aho birangirira uhita ujyana handitse comment ugahita wemeza muri telefone yawe ugakora comment kandi niba utarakora subscribe ukabakora subscribe kuri ako kantu k'umutwe ukanditseho subscribe cyane ko niba warikoze ukabona yanzogera ifite ukuntu igaragara nk'ifite amatwi aho ni sawa niba warikoze nanone ntabwo wemeye kuyikora kuko uyikoze nanone uba uyikuyeho ukomeze mukomereze aho mukore like mudusangize abandi bantu mubahe amalinki nawe abashe kureka ikiganiro cyacu ari nacyo cyanyu hanyuma twabashimira ndumva ntabwo isigaye ikibazo bazadusobanurira igisubizo cyacyo turabakunda cyane bayi bayi kandi aho n'umwese rero aherereye waba uri mu Rwanda no hanze yarwo tukwifurije kugira ibihe byiza kandi tubone no kubwira abantu ngo umwaka mushya muhire amahoro y'Imana abane nawe tubone gushimira n'ubundi abakunzi bacu badukurikirana uko bwije ndetse n'uko bukeye kuri Freezone TV uko mugenda mudukurikirana n'ubundi umunsi ku munsi mu biganiro no mu bindi tugumye dutambutsa ku mbuga nkoranyambaga bitandukanye tubone kongera kubashimira ndetse tunabaha ikaze n'ubundi muri iki kiganiro tugiye kugirana ndi kumwe na mugenzi wanjye n'ubundi yego ariko ntabwo ari Bruno gusa ufite n'ibindi nawe kubwira abakunzi bacu hari na Kamatanyi Bruno witwa Kamatanyi Bruno yeah kwa kuri Afrizone yego nanjye nitwa Emmy n'izi migambi nkora kuri Omega TV Rwanda ntabwo mbonera ariko uyu mwene data ni umuvandimwe mwarimo tumenya kugira ngo aze tuganire yego tuganire tugire ibibazo tuganiraho urumva n'urubyiruko muri uyu mwanya uhagaze ku mwanya w'urubyiruko nanjye mpagaze ku mwanya w'abapapa yego byitegure kuganira n'umupapa uri umusore ni rero byiza kuko iki kiganiro buriya cyo kuganira n'umupapa n'umusore ikiganiro cyiza cyane yego hanyuma hari ibintu maze igihe kinini ngenda ndebaho ntekerezaho
iyo urebye usanga urubyiruko rwa hano hanze nawe kandi urubyiruko rwa nabi twaye iyo urubyiruko rwa hano hanze usanga urubyiruko nibo benshi dufite ugenzuye ndatekereza ukoze ijanisha nka 80% wasanga mu gihugu abenshi dufite ari urubyiruko dufitemo abasore dufitemo abakobwa dufitemo inkumi nyinshi ariko iyo urebye hano hanze usanga nibo bashumye pe nibo bashumye abenshi harimo abize abenshi n'abandi ntibatigeze biga ariko iyo ugenzuye cyane usanga yaba mu mujyi wa Kigali yaba ari mu tundi turere dutandukanye tw'igihugu mu mujyi ndetse no mu byo bitandukanye usanga urubyiruko ari abantu benshi bagize gute bafite ubukene bari hasi ese wowe iyo ureba nk'urubyiruko ubibona gute ubyumva ute ese nk'urubyiruko wavugira gute urubyiruko tuguhaye ikaze ndabashimiye buriya ku njye mbibona buriya urubyiruko ntabwo rutagera ahubwo buriya ikibazo urubyiruko rwahuye nacyo gikomeye batandukanye n'urubyiruko rwabanje wari mu bantu bakuru kuri iki gihe baruta urubyiruko buriya mu myaka yatambutse hari hakiri amahirwe menshi cyane kurusha ubu kuko birashoboka ko umuntu yabaga yajya guhinga akaba ibyo yihingiye akabicuruza yego akaba n'umusaruro wabyo akabona n'ibyo arya akabisiga iwe mu rugo bivuze ngo cyangwa ahahaga umunyu gusa agahaha amavuta bivuze kuri iki gihe ibintu byose no kubihaha mu gihe mbereho inkwi baratashyaga ukoresheje yego ukajya ku mugezi ukavoma amazi ukayakoresha ugahinga umusaruro ubonye ukagurisha ku isoko undi ukawusagura mu rugo ugasanga umuntu arimo arazamuka muri ubwo buryo uko aba agiye acuruza amafaranga akagenda n'undi yayabika akayagura akagura imirima hirya no hino imirima ari agahinga andi akayashyira munsi y'urutara cyangwa se munsi y'uburiri akagira gutyo gutyo andi akayashyira mu cyungo aho akajya igenda kuko ari kubona amabanki yawe aho kubera ko amapine yawe yajyaga mu cyungo kumugana kubera ko uretse amabanki yaje ubu uretse amabanki waje ubu ntajya gukangurira abaturage kujya bayabika banki yarabikira ariko mbere ariko bari abantu bari neza ntabwo ushobora kubabaho muri izo impamvu utabagaho ntabwo ujyaga umuntu wari uyafite yego kuko niba ishobora kuba afashe icyungo runaka cyangwa se nkashya ku musego nibera mu kigonyi ntabwo uzaba uyafite ntabwo uzaba uyafite uzi ko ni umuhinzi cyane ko batanambaraga neza niba nagurishije ntabwo wamenyaga ko nagurishije uretse ko nace gahwe wenda ushobora guca ku kabari ntabwo icupa ry'urwagwa cyangwa ry'ikigage ukarisoma yego ariko ntawamenyaga ngo wari ufite angana iki ni nayo mpamvu urakoze cyane niyo mpamvu nawe uzi ibitekerezo ko dore ukamenya iki kiganiro cyatambutse tuvuga ku muntu n'iki abantu benshi usanga hano hanze bavuga ngo urubyiruko ngo ntirushoboye urubyiruko ngo ntabanenganenzi ngo ntabanebwe mbona atarikomeje impamvu mbona atarikomeje wenda nawe ufite uko ubibona nk'urubyiruko impamvu mbona atariko biri uyu munsi wa none dusipoze ko dufashe nta kuva nka 2010 kuzamuka hejuru ugafata na 2010 kumanuka hasi harimo itandukanye cyangwa dufite 2015 kuzamuka urabona nk'ubu ngubu uyu munsi wa none urubyiruko bagenda bapangira imishinga pe ugasanga muri leta birimo gushyigikira urubyiruko ariko leta ibifitemo hari igihe ubona nta mbaraga nyinshi irimo uzi si impamvu buriya buriya iyo urebye impamvu urubyiruko buriya nawe wanarushyigikiye impamvu utanatera imbere bafite ibibazo byinshi ushobora kubona nk'ibihumbi 500 urugero tujya twumva ngo za bdf zifasha urubyiruko hari n'abo badufata nk'ibihumbi 500 ngo batajya bayarenza ariko mvuga bavuga ko ngo nabo bagusaba kuba ufite mokeye bagusaba kuba nta n'utundi dufaranga ufite kuri konti uradukure kandi uri gukiba mu ijoro ntiwakure nyine bagushobora gusaba ngo uburambe kandi utarigize uko niyo mpamvu rero ibyo gusaba kuvuga ngo ugomba kuba ufite porosantaje runaka wizigahe kandi utarigeze mu by'amahirwe yo gukora bivuze ngo ikintu ndebaho ni kimwe ushobora guhereza umuntu amafaranga gukora amafaranga ni make ufate n'urugero abaye 500 abaye 500 tuvuge wenda wize umwuga runaka tuvuge wenda bize wenda kudoda inkweto n'urugero ugiye hano ku muhanda ushinze agaseta kawe kuri 500 ujya uguramo imashini y'amafaranga angahe 300 magana atatu cyangwa se magana abiri akodesha magana abiri cyangwa magana abiri andi wenda magana abiri ukayakodesha inzu kugira wenda mu gihe cy'amezi nk'atatu
unarebye ahantu isetanzi miri igaragara size ngizi waba uzakora ubu n'umugati inzu irahenze ushobora kuvuga ati wenda ufite 500 ahantu hari iseta nziza wenda inzu umuryango uzabikodeshwa 100,000 n'urugero ibyo 100,000 niwo ubifata kugira ngo uguhe inzu ni uko nibura uzishyura ubukode bw'amezi hagati ya 2-3 ntabwo uzaba mu kwezi kumwe mukwembe ukaba ati uyu muntu mfata ukwezi kumwe ejo bikamunanira umusohora mu nzu yanjye bizansaba piriyeri bitume nanjye inzu yanjye idindira mu kunyishyura noneho ikindi cya kabiri ari amafaranga bamaze kwishyura iyo nzu niba ufashemo 100,000 tukayishyura inzu indi mashini tukayigura 200,000 none se bya bikoresho uzakoresha kuri iyo mashini kugira ngo ukore inkweto iyo usana bizazapfa twemere ko wenda ufite n'andi ku ruhande yawe ubwo urashaka kuvuga ko urubyiruko urashaka kwitandukanya n'abantu bavuga ko urubyiruko badashoboye urubyiruko rurashoboye ahubwo rureba kure kuko impamvu yo kurureba kure urubyiruko uravuga ati ngo niyo mwe mushinga inshye amafaranga ashya nzabyuha ahubwo nzabireka none niyo byo uzajya kwibana none niyo mpamvu rero kugira ngo niyo mpamvu uvuga ati ngewe kugira ngo ufate amafaranga aya bdf cyangwa inguzanyo muri banki nze inshye bateze n'agasambu k'iwacu bagateze mboraho nerekeza umutwe ahubwo nzemera nkore ibitemewe njye mu biyobyabwenge njye mu bintu nce mu zindi nzira mbi ariko zimpa ariko se tugarukire aho ngaho urumva icyihutirwa ari uko twajya aho ngaho muri izo nzira zindi cyangwa icyo mbona uravuze uti urubyiruko si uko rudashoboye rurashoboye ahubwo ni uko ibyo gukora bigize gute bidahari cyane ko niko n'abantu benshi bavuga bagenda batubwira ngo bavuga ngo ibyo gukora akazi amakazi kabaye ndanje muri iyi minsi ariko nanone gufata umwanzuro wo kujya mu biyobyabwenge numva atacyo kintu cyihutirwa cyangwa se no kuba wakora ibindi bintu bihabanye n'itegeko nshinga ahubwo ni hariho icy'ingenzi ubundi ikintu mbona ukibuze mu rubyiruko habuzemo guhuza k'urubyiruko twasaba wenda n'inzego zishinzwe nk'urubyiruko mu turere mu mirenge ziba zihari begeranye urubyiruko babaha amahugurwa ariko ikibazo kiri muri leta ntabwo babyita ngo bihe imbaraga buri wese abona agenda mu byiwe niyo mpamvu ubona akenshi mbona ibintu bigenda bibadanje mu rubyiruko impamvu uruhande rumwe ushobora kugarukira leta nk'urubyiruko nka leta iyo irareka ikavuga ati aya mafaranga turi gushora mu rubyiruko urubyiruko rutarakoze umushinga n'uyu n'umwe ngo barebe n'igihe nibura uvuye aha ugeze aha ntabwo tusiba umuntu tugiye guha amafaranga atarigeze nakora na rimwe dufate n'urugero rurimo ufasha umuntu w'urubyiruko runaka umuhaye miliyoni ntabwize nafate mu 50,000 ngana bizunguza rero ko byakunguka ni ikibazo leta ikavuga ati umuntu urubyiruko ntabwo tuzashora amafaranga menshi aha ngiye mvuga kuri leta menshi ajya hano mvuga kuri leta iyo ndebye nk'umuyobozi nka wenda mu midugudu mu tugari no mu mirenge no mu karere ntibite ku rubyiruko niba bakwita ku rubyiruko nk'uko wapanga imishinga ya mishinga baraza bakayipanga nk'igihe cy'amezi abiri ntibazagaruke kuyisura ugasanga byagize gute byahise bizimira aho ngaho ntibizamo ariko habayeho sayizi nk'izi komite z'urubyiruko tuzi ko mu turere zigiye zihari si byo uko ubona nyampinga ihabwa agaciro nawe kuba nawe agaciro urubyiruko nibafata umwana w'umusore w'imanjyeze kwiga bakabapangira ya mishinga niba zaba imashini zo kudoda tujya tuzibona tukumva ngo byagenze gutya imishinga runaka byagenze gutya abana bibumbi mu makoperative hakaba n'undi amakoperative zamwiba zikajya gute zikaza za koperative zikazamuka ni gute urubyiruko tuzatera imbere uzi se buri kintu cyica abantu buriya njyewe ushobora kuza nk'urubyiruko ushobora kureba nkabona uburyo ushakamo amafaranga ntabwo nzawuburamo amafaranga rero nkavuga ati njyewe leta yongeye yasaba ko nize imyuga runaka urwenda nize hege ni urugero cyangwa se emege urumva ko nize amasomo atari ayo kwihangira imirimo nkavuga ati kandi koko mu mutwe nubwo nize ibyo nibwo nize emege ushobora kuba njyewe najya nkandika ibitabo bivuye ku mateka runaka ariko leta kandi nize isoko neza nkabona ko iryo soko ibyo bitabo byanditse nkabicuruza kuri interineti bizabona isoko bizagura ariko leta itekereza ikavuga ati abantu turi bube nk'igishoro turahe igishoro abantu bize imyuga imirimo ngiro iriya myuga akaba ariyo ijya guha igishoro ugasanga wa mwana wize imyenda cyangwa se hege kubera ko atari umwuga yize ugasanga ahubwo bagiye gufata umwanya avuga ngo ntagende abe agiye kwihugura
yige uwo mwuga w'amaboko. Wa mwana agiye kubira gata gukunza uwo mwuga cyambere cyo. Unamuha n'igishoro kubera ko ngo wamwigiye umushinga. Ntabwo uzi mu mutwe wo guhagaza. Ushobora kuvuga ati wenda birimo biraho. Biraho nk'uko leta ibidufavoriza ngo tubijyemo. Nanjye ndabyinjiyemo nibyo. Yego. Ndabyize nk'uko leta ibishaka. Bampaye amafaranga. Ni urugero nize ubusuderi. Ngiye gusudira hariya. Mbonye gusudira habona. Habona atari ibintu byanjye. Nabigiye mu by'amabura kindi. Nibwo navuga ati iyi mbyiga. Wenda leta izampa amafaranga mu ntoki. Icyo ku ruhande nigiye muri za bizinesi zanjye. Kuzo ku ruhande nateguye. Ariko byo kwiga byo mu bigaragaza leta. Noneho leta ihita imukubita umu. Ikibazo. Navuga ati turakugurira ibikoresho tubigushyikiriza. Uza kubyara ikoresho umuguriye ikintu cyite cyo wanikiza. Arifata. Bishakira isoko. Ushaka umpombye. Imba biguze 500. Umpe 300. Niyo ibindi nigira. Urumva ya mafaranga 300 wenda 500. Yari kugenda akandikamo ibyo bitabo. Akabicuruza kuri interineti. Noneho ya 500. Ya 500 birangiye. Birangiye apfuye ubusa. Nayo amafaranga afashe. Nayo arimo arayarya. Arapfusha ubusa. Bivuze ngo rero ikintu kiriho ni kimwe. Leta ibintu kintu ngomba guhindura mu buryo bw'urubyiruko. Urubyiruko abana b'iki gihe bose ni abanyabwenge. Nta mwana winjije ukiriho kuri iki gihe. Akurikije aho isi igana, akurikijeho urwego urubyiruko rugezeho kuri iki gihe. Hafi ya bose bajyanye n'ikoranabuhanga. Bivuze ngo muganize mu mujyi wa mbere by'imyuga cyane. Kuko bose bagiye mu myuga. Ahubwo akabazo gahariwe cyangwa se akabenda badufashemo nibafate urubyiruko niyo mpamvu ufata urubyiruko bashyire hano bumve ibyuyu bumve ibyo bumve ibyuyu ufate ba bantu bashaka ikintu kimwe ukibahurize nk'uko bavuga ngo niba tugiye gufata abanyeshuri bagiye kuzajya muri Israel ndatekereza ko bajya hano tugatwariraho ariko ku mugani ntabwo uzafata umuntu nkanjye ntabwo uzamwihamurira kudoda kudoda ntabwo ari impano yanjye ngo ukunde baguhe igishoro ntabwo bizavamo icyo gihe kumwanya kandi koko urubyiruko dufite ni rwinshi dufite urubyiruko rwinshi kandi utekereza bitandukanye wenda impamvu twebwe tuba turi hano hanze tureba ubujya ngo ndiga abantu biga mu ma ofisi ntabwo nta bintu byinshi baba bazi ntabyo baba bazi kuko baba ari abo nyine bo barakora gusa kuri mashini bakagenda ibintu gusa ariko uwo muntu ubigeneye aba afite ukuntu yitekereza byo mu buryo bwe wowe umutekereza yewe nzana mbikore kuko ari kwandikije kuko wari amafaranga ukeneye kumpa ntayafatanye nibyo inyanya yagenda mu byanjye ariko umva umfashe tuvuge reka kuvuga ngo kwiga umwuga si ko kuvuga ngo ni uko gutera imbere njye nshobora kuba nanize ibintu runaka wenda nanize kontabiriti ariko njye hari umushinga nakora hanze wenda si ubujyanye na kontabiriti hari bakavuga ati wenda njyewe nawe nakora ubworozi n'urugero cyangwa se nakora undi murimo wundi kandi uwo murimo niwo numva wamfasha nizeho neza kandi niwo mbona mfitemo icyerekezo cyane wenda kwiga kontabiriti ni icyerekezo ni politiki y'igihugu yo kwiga amasomo runaka wenda yize kubera ko ari umurongo w'igihugu gifite wenda ibintu by'ubworozi uburyo nabishakamo si ko mu rwanda babyigisha noneho njye mfashe umurongo umeze gutya nize kontabiriti njye mbonye amahirwe yo kubona amafaranga najya mu bworozi bw'iki wenda tuvuze nk'inuma mu rwanda ntabwo uhororwa inuma wenda na mana mbonye wenda mu kindi gihugu barashaka kubera hari imiti bazikuramo cyangwa se hari ikindi kintu gishobora gufasha abantu cyangwa ahandi gusa runaka zishobora gutanga noneho urimo ahashushikaga wowe urabona umukerarugendo niba wese ufite inuma nk'izi zikurikira mu rwanda cyangwa se wenda ufite n'igitabo ushyira ko bahaha akantu kameze nka parike ntizatanga umusoro se ahubwo ngo ujye kujyana mu bworozi cyane cyangwa mu bintu bimeze gutyo ushobora kuba nitekereje umushinga wihariye kandi ushobora kuba wakwinjiza amafaranga menshi kubera icyo mushinga ntawe uwikorera utantekerereje kuko ntabwo umuntu umwe yatekereza igihugu cyose ntabwo byashoboka mu gihugu cyose ngo bishoboke kuko bibaye gutyo ubwo perezida nawe ntabwo ajya abandi bamukavarenga ku mpande ndize nawe afite abandi bantu bagenda bamufasha kugira ngo ibitekerezo byose bihabwe agaciro mu by'ukuri rero urebye ntabwo ari urubyiruko udashoboye urashoboye ahubwo ntabwo abo bantu rutekereza ntabwo wabaganiye na rwo niyo mpamvu ku mwana usanga urubyiruko rwinshi urebye nk'ingeniyasiyo y'iki gihe aya mwana arangiza amashuri amaze kwiga akaba yatumuza akazi agahita ajya mu nzoga akajya mu nzoga akajya mu biyobyabwenge kuko arareba ni naho hari ibiyobyabwenge byinshi birimo bigeze gute kuko ntafite nta epfo ntabwo bagize gute afite noneho ku mugani yanjye areba ko udufaranga bagiye kumuha akabona nta kintu kizamuye kuko umubyara umusaruro
kare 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 mwereke nzere zanyo wa kujia mbujazo musaro mwereke nila ufashi imashini unungusu deji ihagazewe nda yungi maganatara so dhiru jie kuhiko nila ana ulewe niti la mbili ya hana kukushwa kuzufatu mwereke kumi imashini ya sudiri nadi ukua nati la mbili ya hana oye ichocho ichocho chijia kusani hichi ndi chino njambona mwereke nyo kachacha ya mwereke yungusu deji ubwo batse uretse nge nta ibara nk'ibiciritse barapa bifatakaze nubwo nda ikibazo cy'icyo ari kimwe yego nsho kuvuga gutya nurugero ajye kwiga wende ibintu byo byo kubaka nurugero cyase gusudira nurugero ariko bwa bintu nagiye gukora gusudira ikibazo akora nacyo ni kimwe aza kavuga ati se ibyo gusudira abasudira bawe benshi urumva ikibazo niba bawe benshi nuzo mwana amafaranga azakora azaba make none se tukira wala kumugani ni mbiyose harazamo wawa ya benshi kandi pe iyo ugiye mucuruzi usanga wese afite abaga kirizi haye benshi cyane iyo rebye ibintu byose byabaye buri wese agenda byabaye leta ni dufashe kandi icyo cya kabiri wenda mwaza na tebi ngoma kuzagenzuraho uriya azarebe burya imyuga bavuga niza mu rubyiruko nta gihe ruzamura azima se taruzamura ushobora gusanga wenda nk'urugero nk'uyu ugasanga runaka hanyuma akora ubusuderi asanga abari ubusuderi hariya nka 20 rero nabo badasanzemo nabo ubwabo bamaze imyaka 10 nta mpinduka mu buzima none se uwo muntu ufite akazi n'utagafite batandukanire iyo ubona nta tandukaniro bivuze ngo rero nibareke urubyiruko buri muntu wese afate icyerekezo cye avuga ati ngiye mfashe icyerekezo cyanjye ngiye korora inuma wenda rero mu bwana ko wese bamari bete ye aho hose nabishyigike ko bigeze ntabwo ndambo nuba mwese kubati je ne mbado ya liberty mu gakoje shara patwe ne ducuze inzoga ducuze umugi dutange miso iyo mbaje ko yite oya ibyo byaza nini oya ibyo byarete roba ukuramo ibyo ibintu bitemewe n'undi bisanzwe bitemewe mu gitekerezo rya ntibigomba kujyamo ahubwo ni rebe ahubwo ati uyu mushinga umuntu nzaniye abo ni bategurira abantu imishinga baroba zino nkunga ziza n'ubundi leta igenera ubatibayungure ya mishinga urubyiruko rubazanye yes barayikuzanira ya mishinga barikuzanira urubyiruko banze ureka umuntu nk'uko wigisha umwana kwandika i na u ukamwereka gufatanya na na da ko bizajya gihekane niba ari kubigisha n'urubyiruko kuko urebye urubyiruko twebwe tuba turi aho hanze tugenda duhura n'urubyiruko rwinshi abantu baba bicaye mu ofisi ntabwo bamenya ibibera hano hanze kuri tele leta niba ndigana n'urubyiruko bumve intego zabo imara kumva intego zabo gisesengure ko cyashoboka namugane se iki kintu uzagikora gute kizunga gute ahubwo ntuzana umushinga uvuga ngo mwiga ubusuderi uzakore hano na hano ahubwo wowe urugero niko uzana umushinga ushyire ku muntu wabwo gashyiriye iki ariko adatoye tukira hari akongera njya mbona urugero nk'umuntu umuturage agiye muri banki agafatamo kredi ya kredi afashe muri banki aremereka umushyushya we nabo batezwa cyamunara yumvikana ariko nubwo batezwa cyamunara buryo umuntu wese ntako batagize bajya bavuga ngo uri mu byizi mukwe ntako batagize buriya natekereza neza abantu badukurikiye nta muntu ukunda igisebo ko umuntu ari umushomeri mwitonde nta muntu binezeza ko umuntu yabyuka yicaye mu rugo rwe ntabwo ari fiye azakenera kurya azakenera inkweto yo kwambara azakenera umwana azakenera nawe cyane n'urubyiruko azakenera nawe kuzana umugore nawe agire ubuzima ave iwabo agire aderesi rero kuba yicaye mu rugo ari umushomeri
Ejo kumbwe kwenza ngo ntashoboye. Ndatekereza ko kakana ngo takumva neza urubyiruko. Ahubwo se icyo kintu uravuze gutyo unyibutsa kana. Uri hari ukuntu muri banke bijye bibaho kasanga umuntu yafashe credit. Ya credit yafashe aje kwishyura. Ukira aho ngaho kumugani icyo nashaka kuvuga kuri credit cyangwa se muri banke. Iyo umuntu afashe tuvuge niba ugiye muri banke bagusabye ngo ngo ntikutse indege. I'm going to go to the bank. Asigaye nayo ku ruhande kugira ngo agere gute abone ubuzima bafashe urubyiruko bakaza kuvuga ngo aya mafaranga tugwaye ni credit tugwaye miliyoni n'urugero tugwaye miliyoni ntituzi icyo ugomba kuyabyaza umusaruro twebwe tuyagwaye n'iki nka credit uzagenda ukeneye umusaruro cyangwa se nk'uko intuzi bikora iriya banki ifasha abantu itanga 500 y'urubyiruko BDF. Nawe ko washyiraga amafaranga mu byuko bashobora inda n'abantu bagiye basaba buri de bintu runaka bavuga ati wenda ibyangombwa ni byo kujya afata icyo amafaranga none umuntu wese nawe azi ko ari yafashe nka credit ntabwo azagenda mu nzoga ntabwo azagenda mu nzoga azi mu nzoga kuti kandi azi ko muri banki zanyu n'ikibazo kigikora kuba muri banki ukomeza kugira default ukavuga ngo twereke umushinga wawe kuzunguka ngo twereke n'umushinga ugiye gukora ngo babone usesengure none se reka ngurubye niba ubona nta bantu bize ibintu by'ubukungu bakakerede bagahomba bagashya bagataha ushyereke wumva ko umuntu wize ibintu by'ubukungu ariwo muntu wakwigira umushinga neza nose undi we aho ni ahandi ba bantu mu rwa rubyiruko ajya kuguza amafaranga y'imbaraga akajya gushaka umuntu wize iby'ubukungu kandi waba ujya kugisha inama ngo nakugire umushinga wo kuzunguka ugiye kumwica amafaranga bitanu cumi makumyabiri banze we nawe akazi bwite yafite we kamwungura ngari niba we agenda agakora abandi wakatangira umushinga wigira abandi abandi n'akawigira kuko ndatekereza neza ko umushinga uyu muntu agiye kugukorera nawe rero bagiye kuzana umubyeyi umusaruro ntabwo yagukoreye ko yakawugiyemo kazi akawugiyemo kuko barafite amafaranga kurusha n'amafaranga abantu kureka amafaranga ya benshi abantu benshi aba yakora ahubwo yakaba arushije yuko amafaranga mugihe n'ibitekerezo yadukurikiye ntabwo ibitekerezo hasi aho kugira ngo tubwire uko ibintu bihagaze tubwire uko ibintu mubibona kuko ndategereza ko reba byaraturenze ntabwo tubwire uko uburyo bwawe muri komeni kuko urubyiruko rwacu turi benshi ariko abantu ntabwo tujye dutameze n'abadukurikira ntabwo kuba nk'ibyo njya mbona mu matorero amwe n'amwe niba buri wese arabona ngo abantu basenga n'imburamukoro ntabwo ariko kuri ntabwo uko umuntu ajya gusenga ariko ari imburamukoro ni nka rwa rubyiruko hari umwanya aba yabihaye hari umwanya aba yabihaye mwese impamvu ya mbere uzi ko umuntu ajya mu kabari akajya hano akabwirwa nkoma aba kuva mu gitondo uwo mugabo wari mu kazi buri muntu wese aba ari muri mundu ye bitewe n'intego afite bitewe n'intego urakoze cyane ku mugani uyu nk'irebye akenshi n'abantu benshi bajya gusenga bakajya mu butayu bakajya he abantu benshi bavuga ngo ni imburamukoro ni ukuri ntabwo ari kubizi impamvu atari kubizi aho kugira ngo umuntu ajye kunywa urumogi cyangwa ajye mu businzi n'ibindi biyobyabwenge yafata umwanya akajya gusenga kuko najya gusenga bizamurinda kuba wicya kigali kubera no gusenga nta kintu bifashe mu gihugu cyacu ariko dusipoze urugero ntawe nkomyi na nawe ntiyibuye mbanje ko mbanje gusaba uburenganzira bwawe ufasha abantu bose basenga muri iki gihugu ureba abashomeri barimo ufasha urubyiruko rukene si byo n'abantu basengaga uwambaye iyo ari gusenga uyibakuyemo bose babaye kimwe nta ngombwa ngo dufite hano hanze bose niyo bisanze ko gereza urambwira ngo ntizakuzura yewe banazibona se wowe ahubwo bajya bafungira iwabo bageza ntibaze byagera nko muri kovide biri ku maguru kuko byari ikibazo rero mpamvu abantu babohoke ku bandi kuko niyo mpamvu urubyiruko ntirushoboye banza umenye impamvu ese uyu muri kuvuga ngo ntashoboye wamufashije iki mbere kuvuga ngo ntashoboye wamufashije iki kandi buriya ahanini uzasanga abantu babona imburamukoro ni ba bantu ushobora kujya kwaka akazi nawe nkakwiye icyaro rwose abantu basaga n'ibishoro nyinshi mbere kuvuga ngo uyu muntu wize kaminuza wayitwaza icyo ari cyo mu n'amashuri uruhande rumwe wamwumva banza umenye ese wamufashije niyo mpamvu uyu muntu ni imburamukoro
wamufashije iki oya hari iki kintu kije kibaho muri karitsiye bagiye tubibona mu midugudu yacu cyangwa ngo harimo abantu b'abajura ngo bariba ase wowe mbere yuko aho waboneye ko kwiba wakoze iki kugira ngo acirinde ko atakwiba uzajye abajye bakora amakosa ngo arajye gufungwa ariko gufungwa se azongera se yibe none se wowe wenyine kandi impamvu uratekereza ko abantu bose pe mu by'ukuri ntabwo umuntu yaba afite amafaranga ngo ajye kwiba kandi rero ntabwo waba ufite n'umurima ujya kwiba ubwo niba wabona umwanya uvugiye mu kazi ntabwo ushobora kimwe ni uko buriya yagiye numva ngo umuntu ukopera burya aba ari umuhanga ni umuhanga nta muswa ukopera nta muswa ukopera ntabwo yaba ari umuntu rero kuvuga ngo umuntu yakwibye ngo washyizeho ngo ngo imbwa imbwa azazana uzayishyira niba icyo udahinze n'inyama akayirangaza akayirima ntatayica ntatayiroga mu bipfe yakoze abambere bake bajyaga bafata senyenge bagashyira hejuru y'ipamo biriya byari kugomba ku mugari ngo wari kubikora banzure uyu muvango ntashoboye wamugiriye inama waramusanze wamusanze niba yamuhinduye umuvango ati kora iki n'iki n'iki kugira ngo nibura urebe ko hari ahantu ugera mu by'ukuri urubyiruko abantu badufashe urubyiruko natwe tugiye turebe ko twagira icyo twigezaho iyo urebye cyane muri jenoside turimo uyu munsi hano usanga nk'abantu bari mu myaka 50 niba bafite ahantu bageze kuko bariya bo impamvu bafite n'aho banageze bakoze muri ya myaka y'igishoboka ya myaka y'igishoboka umugani urabona hari ukuntu bajya batubwira ngo urubyiruko ahubwo nta kintu tujye tunenga reka dufate n'umwanya wo kujya tunenga buriya abantu bafite imyaka iri hejuru cyangwa se iri munsi gatoya bajya baduteza ikindi kibazo iyo umuntu avuze ati uriya muntu nimba aramukora ntashoboye gukora ngo ubu ntiyafata akarima kakarata agakora ariko se sesengura bandure umuntu wakora ku karima we yigejeje kuki birashoboka ko yaba akora n'ibyo si ntakana koko yakora ariko se ibyo yakoze byamugejeje kuki ureba imyaka amaze akora ureba icyo yagezeho ubu noneho ubona kuvuga wa muntu ngo nimba aramukora buriya urubyiruko burereka bamwite urubyiruko ruba runareba kure buryo buriya rero mu rugo rimwe udafite umumaro ntabwo ureka nkanitembera cyangwa nkihumbira umuziki nkiryamye nkiruhukira dukomeze guta umwanya nkoreshe ikibazo rero cy'urubyiruko nyine bitewe n'imibereho n'igihe tuba turimo ubundi hari ikintu twajya tuvuga ku rubyiruko urabona nk'abantu uyu munsi batuye neza bafite ubuzima bwiza batagiye mu mabanki ngo bafatemo amakaredi ibikorwa byabo babikoze mu gihe cyabo niba 2000 tuvuge urabona ikibanza cy'100 gifite hegitari uyu munsi wa none ndatekereza ko nta hantu wabona ibihumbi 100 na 500 kugira ngo upfe kuhabona keretse ugiye mu byaro byawe kandi buriya iki kintu tubare tutakozeho buriya ikintu abantu ahantu bayakura hanze abakire benshi utarayakoze mu bundi buryo muri rusange zashobokaga ushobora gusanga ari wenda wari ufite ari we waguze isambu akayigura nk'100 wenda hegitari nk'5 ukoresha igihe izo hegitari 5 ntibasatinya kumuha miliyoni 100 yesi izo miliyoni 100 wumva aho ziturutse nk'uwo muntu kugura imodoka biroroshye gukira bifite ishingiro umwana uri kwiga hanze biroroshye kwiga hanze biroroshye cyane gutera imbere agasigura urubyiruko biroroshye umwana yasanaza wa mwana we ubundi impamvu ubona ingendo y'urubyiruko akishoda indi biterwa n'imiryango tugenda tuvugamo